Ariko ubundi wababwiye ko abagabo barambagiza mu mutwe ninde? Ko mbona umusatsi mwawushishikariye, wagira ngo bababwiye ko abagabo barambagiza abasore barambagiza umutwe. Ubundi se nushyiraho umusatsi utagira ukuguru bizakumarira iki? Nutereka umusatsi ugatunga igihuru nka bya bihuru mwikoreye, biriya bisatsi by'ibihuru musigaye mutereka muri ADEPR, Imana yarambwiye ngo nimubyogoshe. Nimutabyogoshe, Imana izaza ibyikurireho. Bibutse ko ifite salon de coiffure. Ubundi se njye hari ikinsetsa: hari umuntu usanga rero ngo yaraguye ku musatsi, wareba umusatsi afite ugasanga niwe atahira. Ari mu maso ntaho agira, ari amaboko ntayo, ari amata iyu, ari utuguru ye baba we ye uu. Ubundi se urashya warura iki?